Ndi kumwe n'ushaka gufata gutya nta kibazo. Ndi kumwe n'umumama nawe, reka atangire twibwira, hanyuma tuganire nawe ikibazo kimwe bibiri dusoza. Witwa nde? Ya, ku mazina nyitwa Nyandagira Chantal. Ushatswe mu bake? Nshatswe mu Badahogwa. Mu Badahogwa, ukaba uri umuke? Umukobwa w'Abahinda. Abahinda. Nuko aha turakwakiriye kuri Neza Live TV. Uyu munsi kuri wowe usobanuye iki? Uyu munsi ni umunsi udasanzwe, ni umunsi mukuru w'intwari yacu, Afande Makanika. Twaje kumwibuka, ndetse twibuka n'izindi ntwari zose twabuze muri kiriya gihugu cy'iwacu. Ijambo rimwe ku basizwe, cyangwa se ahubwo harimo imfubyi, harimo abapfakazi, ijambo rimwe kuri abo ngabo basizwe. Ijambo rimwe nababwira ni ugukomeza kwihangana. Imbere ni heza, nubwo bimeze gutya, ariko turizera neza ko ejo bizogenda neza. Urakoze ku mwanya wawe. Aratubwira izina n'aho ashatswe, hanyuma tuvugane ikibazo kimwe cyangwa bibiri dusoza. Turakwakiriye kuri Ineza Live TV. Murakoze cyane. Amazina yanjye banyita Ntigena Divine, nkorera kuri Ganiro and Divine TV Show, ndi umuheto, umupfizi, nshatswe mu Basizi. Murakoze. Yego, uyu munsi ni tariki 19 z'ukwezi kwa kabiri. Uyu munsi kuri wowe usobanuye iki? Kuri jewe, uyu munsi ni umunsi uremereye cyane ku Banyamulenge bose muri rusange. Twaje kwibuka intwari yacu Makanika. Ni umunsi mbese navuga uremereye ku Banyamulenge bose. Yego. Ijambo rimwe ku barwanashaka basigaye, baba abana babo cyangwa se abadamu babo. Ni twese Banyamulenge nk'uko nuvuga, kuko nta muryango n'umwe utarabuze uwabo, nk'uko nuvuga, ni ukubihanganisha, kubabwira ko ibyiza biri imbere, ntabwo tuzahora muri ibi, ibyiza biri imbere. Yego Divi, urakoze cyane ku mwanya wawe, asante sana. Murakoze. Sawa sawa. Neza Live TV tubaye ikaze n'ubundi mugabo cyacu munsi tubona ubutumwa hano. Ntabwo ari ikiganiro kirekire turi bugirane nawe, gusa ni kudusobanurira se uyu munsi urawufata gute, uyu munsi twaje kwibuka General Makanika Rukumbi? Murakoze cyane. Uyu munsi ni umunsi udasanzwe ku Banyamurenge no ku isi yose muri rusange, kubera ko turi kwibuka icyitegererezo cy'Abanyamurenge ndetse n'Abakongomani muri rusange, kubera ko Makanika ni role model wa buri wese, kandi ndatekereza kuko ari umuntu uhambaye abantu bose bakwiriye kwigiraho. Ni bibliothèque buri wese yafatiraho amasomo y'uburyo bwose, amasomo akwiriye y'ubuzima bw'umuntu rwose, ni amasomo twakwigira kuri Makanika. Ni umunsi rero udasanzwe, turawishimiye, tuzahora tuwukora kugira ngo tuzirikane intwari yacu Makanika, kuzasiza aturemye nk'Abanyamurenge, akaturemamo icyizere, akaturemamo ubutwari, akaturemamo kwihangana no gukomera, ndetse no kudatinya ikintu kitwirugarije kiri imbere yacu. Bwana umuyobozi, ni aya magambo umwibukiraho General? Makanika mwibukiraho ijambo ryo kuvuga ngo utaha iwabo ntatungirwa itoroshi. Avuga kuko mu kiganza cacu harimo inkota ishobora kwica, ndetse ishobora no kwitabara no kwirema. Avuga yuko tugomba kwigira nk'Umunyamurenge, ntitugomba kuryama ngo dutege amajosi. Yavuze yuko we ubwiwe atoryama ngo atinya ko machine gun yamurase mu gahanga, ngo ahunge bamurase mu mugongo. Yabaye intwari yo kwihanganisha abantu bose. Makanika sinzi uko twamuvuga, ni umuntu udasanzwe utavuga aya masaha ngo tumurangize. Tuzahora tumuvuga, arabitse mu mitima yacu, turamufite mu bitekerezo. Iyo tugenda tugenda Makanika, iyo tuvuga tuvuga Makanika, iyo umuntu ateye n'ukuboko abagutera mu njyana ya Makanika. Ni ukuvuga kuko Umunyamurenge kuri none uhagaze ufite ibitekerezo bizima, utari wa wundi w'ikirara, rwose ba bandi tuba twita ngo ni ibirara bavuye iwabo, ba nyamwanga mwabo, abakunda iwabo bakunda Makanika, kandi tuzigira kuri Makanika iteka ryose. Dusoza, ni iki wageneye, message wagenera bino bihugu byugarije biza gutera Abanyamurenge mu Minembwe, harimo Burundi, Tanzania ndetse na Congo ubwayo yonyine yica abaturage bayo? Bariboneye, barahageze iwacu, babonye kuko Abanyamurenge atari abantu bazapfa kuvogerwa gusa. Abarundi barabizi, baratuzi, baradusobanukiwe. Barabibonye ejo bundi kwa Murima, barabibonye ejo bundi kuri Zero, barabibonye mu Rwitsankuku, ejo bundi bari hariya za Karongi, barabibonye. Icyo twababwira ni uko bataha iwabo, kuko nimba bafitanye ikibazo n'u Rwanda, nibaje gutera i Rwanda, kuko mu Minembwe ntabwo. Ari Nyabugogo baje gutera mu Rwanda barahari, bagenda babakoze, kuko na perezida w'u Burundi yabashije kuvuga yuko afite ingabo zishobora guhangana n'Inkotanyi, ngo bazabashe ngo kugenda ngo kureba ingabo z'uko ziba zimeze. Ubwo azihahisha rero, nareke kuzijana mu bana n'abakecuru. Ejo bundi aheruka kwica umukecuru, amurasira mu nzu amasasu 4 yicaye ku gatanda kiwe. Sinzi impamvu yaje kurasaga abakecuru kandi aza hari abasore. Nagenda aje kureba infanterie z'u Rwanda ziyobowe na Baraka Muganga. Bazarebe ukuntu bazamugirira, bazamuhereza yambu yambu, azasubirayo atumva atabona. Ariko iwacu rwose akwiriye kuhava, kuko ntabwo tubishaka kandi nta nubwo tunabikunze. N'abandi bose n'Abatanzaniya ntibasubire iwabo, iwacu baharekera abakecuru bacu n'abasore bacu n'abagabo bacu n'abamama bacu n'abashiki bacu, kuko turihagije mu kuhaba, ntabwo dutegereje abandi bantu kuza kutudefanda. Nibareke FARDC tuzahangane nayo, nibo tuvukana, nibo tubana mu gihugu kimwe, kandi nibakenera kuko tukomeza kugirana nabi bazabibona. Bavuze ko tuzasubizanya ku neza cyangwa se ku nabi, ariko tukibanemo. Urakoze kuduha umwanya, bwana muyobozi, kandi bari mu bantu bateguraga kino gikorwa. Turagushimiye kandi Imana iguhe umugisha. Namwe murakoze abanyamakuru, sinareka kubashimira kubera yuko muri mu kutugezaho ibintu bikwiriye. Muza mukora muvuganira ubwoko mukoresheje zino social media, muzikoreshe par profit y'Abanyamurenge ndetse n'igihugu cyose cya Kongo, muza mutabariza abantu bose. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Asante sana. Na Ineza Live TV tubaha ikaze n'ubundi kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Hano turi kumwe n'abamama uyu munsi bitabiriye igikorwa cyo kwibuka nyakwigendera Général Makanika Rukunda. Uyu munsi murawubona gute mwebwe uyu munsi? Oh, cyakora uyu munsi ukuntu umeze, ni umunsi w'ibyishimo, ni n'uw'akababaro, ni umunsi watwibukije amateka, ibintu byinshi. Ni ukuvuga ngo twibutse ibintu byinshi, imitima yacu yongeye kubabara nubwo bitarangiye, ariko twababaye n'umunsi cyane. Ni n'umunsi w'ibyishimo nyine ku Banyamurenge. Uyu munsi ni iki wibukira, ukabaze mugenzi wawe, ni iki wibukira kuri Makanika kugeza aya masaha kuba yafite Imana kugeza aya masaha, ni iki wibukira? Hariho nk'amagambo arenga angahe se njya mwibuka? Ijambo rya mbere rero, umugabo nyamugabo hasiga imitungo ibikorwa. Ijambo rya kabiri rero ngo ntugatege amajosi amaraso, tuzarwane ku mutonyi wanjye. Ibyo ni ibintu ndashobora kumenya. Ni amagambo menshi nagiye avuga muri aya bintu yashoboka kuko, ariko ndabizi ko ashobora gukomeza amagambo menshi cyane. Ni iki wabwira ibihugu biri gutera Abanyamurenge imisozi miremire, haba ingabo z'u Burundi ndetse na Tanzania ndetse na Kongo ubwayo yonyine itera Abanyamurenge, abaturage bayo? Nta kindi kintu gishobora kubabwira usibye kubabwira ngo nibarekera amaraso banywera, ayo ngayo arahagije. Ni twebwe nabo ubwabo nibarekera nimba ari ikintu kibahereye mu Rwanda barica, Tanzania barica, aba Ethiopian barabica, none bageze iwacu. Nibakore finale, bavuga ati twanyweye arahagije, bashireho, bashireho akadomo muri make. Ni iki uzibukira kuri Makanika mu buryo utazakibagirwa mu buzima bwawe? Okay, Makanika ikintu tutazamwibagirwaho, tuzamwibukiraho nako Makanika yari umugabo w'intangarugero, yari umugabo wataye ibyiwe kugira ngo aje gutabara ubwoko bwiwe. Makanika yari umugabo nyamugabo nyine, ni umugabo muri makenya, atandukanye n'abandi bantu abo aribo bose. Mwakoze kuduha umwanya, kandi aba nabo ni abanyamakuru, bababwira channel yabo kugira ngo mbere ngo bakande kuri subscribe kugira ndetse na comment n'ibindi bitandukanye. Mwavuga channel yanyu tuzaze tubone. Okay, channel yacu yitwa Mbuce Entertainment. Mugende mukore subscribe, share na comment, hanyuma turabakunda cyane. Ciao ciao. Mbere mu bakande, murakoze cyane. Ciao. Bibiri. Uyu munsi kuri wowe usobanuye iki? Uyu munsi kuri jewe ni umunsi ukomeye ku giti canje, ni umunsi ukomeye ku bwoko, ni umunsi twaje kwibuka intwari yacu, intwari y'umuryango, ko jewe ni data wacu, akaba n'intwari y'ubwoko bwacu bw'Abanyamurenge. Muri make ni umunsi ukomeye, twaretse ibyacu byose kugira ngo tuze tumuheshe agaciro nk'Abanyamurenge. Ni ku message ntoya ku bana b'abarwanashyaka dusoza. Nabaha courage, bagende bakomeze, turabasengera buri gihe. N'imisanzu turayitanga kugira ngo ibyo bifuza babibone. Igiza hirya umukenyero wawe, ndashaka ko iyo foto iriho n'amagambo ariho bigaragara. Bamwita Mugeni Esperance, Madamu Rugenza. Wakoze cyane. Namwe murakoze cyane. Asante sana.